Uri niyo saba umukobwa ufite ubumuga bwo kutavuga ariko wize ibijyanye n'ikoranabuhanga muri kaminuza arasobanura zimwe mu nzitizi abafite ubumuga bahura nazo. Aha twaganiriye nawe dufashijwe na Dorcas Nishimwe usemura ururimi rw'amarenga. Ikibazo cya mbere gihari ni ukubura amakuru ku bantu bafite ubumuga bwo kutumva no kutavuga. Nta makuru bafite ku buzima bw'imyororokere ko nta muntu n'umwe ubaganiriza. Ikindi ntago benshi baba baragiye mu mashuri ngo bashe kwiga. Ikindi ntago ari imiryango ari abaturanyi nta muntu ubuze ururimi rw'amarenga kugira ngo ababeho ayo makuru ku buzima bw'imyororokere. Iyo bageze kwa muganga naho bahura n'imbogamizi kuko abantu batanga serivisi ntago bazi ururimi rw'amarenga, nta mahugurwa bigeze babona, ntago bazi uburyo bashobora kuganira n'umuntu ufite ubumuga. Rero iyo bamubonye kubera ko batazi ururimi rw'amarenga biba ikibazo. Nk'urugero nk'umuntu ufite ubumuga bwo kutabona, umuntu araza akamutungura akamufata ntashobora kumenya ngo ni nde. Na yamenya ngo uwo muntu ninde ntiyagenda kuvuga ati uyu runaka yakunguriye ibi. N'abafite ubumuga bw'ingingo nabo kugira ngo bagire imbaraga zo kwidefenda wenda ngo birinde biragora. Abafite ubumuga butandukanye kandi bari muri ibi biganiro baravuga ko hari igihe bahura n'ihohoterwa rishingiye ku gitsina ariko inzego zibishinzwe ntizumve ibibazo byabo. Ibi ngo biterwa n'imyumvire abantu bafite ku bafite ubumuga nk'uko bisobanurwa na Karangwa François Xavier, umuyobozi w'ihuriro ry'imiryango y'abafite ubumuga. Imbogamizi ijyanye n'icyo nakwita imyumvire y'abantu, aho abantu rimwe na rimwe bazi ko umuntu ufite ubumuga atakagombye kwandura SIDA kubera ko imyanya myibarukiro idakora. Bakibaza ukuntu umuntu utabona yanduye SIDA, bakibaza umuntu ufite ubumuga bw'ingingo ko yanduye SIDA. All afite ubumuga yenda bw'amaso ariko ingingo ze pfiriya zirakora neza nta kibazo. Ibyo bikanajyana n'ibindi bijya bigaragaraho, ushobora gusanga urugero hari abantu bamwenda bakiraguza bakaba bamubwira bati indwara urwaye genda uzivuza ari ukuryamanye na kariya kana mvuge ngo kakamuga niyo mvugo bakoresha ko kwa kanaka. Yenda ugasanga niyo ndwara bavuga idakira ni SIDA, icyo gihe urumva najya kuyimwivuriramo uko bizagenda azasigaye mwandusha. Imitangire serivisi ku bafite ubumuga ni ikintu gikwiye kwitabwaho. Abaganga bagomba kwiga uburyo baha serivisi abantu bafite ubumuga. Umuntu nagera kwa muganga yifite ubumuga bwo mu mutwe ntibamufate ngo bamufunge ngo ni umusazi wateye kwa muganga. Bakumva ko yaje kwa muganga kuko afite ubumuga, bakamenya uko bamuha serivisi, bakamenya uko bavugana n'abantu bafite ubumuga bwo kutumva, bakamenya uko borienta cyangwa se mobility y'abantu bafite ubumuga bwo kutabona ikorwa gute. Ibyo ni ibintu bigiye bitandukanye abaganga bagomba kwiga ku buryo umuntu najya kwa muganga asanga hari serivisi kandi zimunogeye. Icya gatatu, dukwiriye guhindura imyumvire ya community. Umunyaniger Umaru Sidu Nuhu ufite ubumuga bwo kutabona avuga ko ibihugu bikwiye gushyira hamwe mu rwego rwo kuvanaho inzitizi abafite ubumuga bahura nazo. Ku rundi ruhande, Umaru ashima intambwe u Rwanda rugezeho mu guteza imbere abafite ubumuga. Nous on voit exactement le contraire aussi. Ça veut dire on trouve que c'est complètement anormal de construire une société dans laquelle nous on vit. Uko bitekereza kugira ngo dukureho inzitizi, hakenewe ubushake bwa politiki. Ninasaba ko baduha amahirwe tukayabyaza umusaruro nk'ingamba zafashwe n'ubuyobozi bw'u Rwanda igihe twari i Geneve mu kwezi kwa gatatu umwaka ushize na guverinoma y'u Rwanda rwamuritse raporo ku muryango mpuzamahanga w'abafite ubumuga. Turashimira u Rwanda uburyo rwashyizeho gahunda zo korohereza abafite ubumuga kugenda mu modoka za rusange. Naratangaye cyane, by'umwihariko nshimira Perezida wa Repubulika Paul Kagame ko yakuyeho izo nzitizi. Kwigisha abafite ubumuga ibijyanye n'ubuzima bw'imyororokere ndetse no kubafasha kugera kuri serivisi zo kuboneza urubyaro biri mu byo abafite ubumuga bavuga ko za leta zikwiye gushyiramo imbaraga kugira ngo imibereho yabo itezwe imbere. Kwizera Jean Patrick, i Kigali.